twahaye ikaze kuri North West Rwanda Field Adventist TV. Nk'uko mutubona aha ngaha twari twafunguye inteko ya Rembo, igihe kirekire cyari gitegerejwe imyaka myinshi cyane w'inteko ya Rembo. Bwana araza kutubwira maze atubwire se mwakiriye gute isabato ya mbere y'umwaka. cyane kuko ndabyakiriye n'umunezero mwinshi gusa warumviye nze twinjiye mu mwaka mushya wa 2023 ariko tuwinjiranyemo n'urusengero rushya rw'inteko ya Rurembo. Umunezero ni mwinshi ku mutima. Mu by'ukuri cyari igihe kirekire cyane. Ese watubwira igitekerezo cyo gushinga inteko ya Rurembo cyatangiye cyane? Yakoze igitekerezo gitangira hashize imyaka 12. Igitekerezo cyatangiye muri 2010. Itoro rya Mugangari nibwo ryabonye abizera bari kwibwira, bafata igitekerezo cy'uko tugomba kwagura Mugangari ikagira ishami. Ubwo muri uwo mwaka wa 2010 nibwo twatangiye kwegeranya amafaranga. Muri 2012 nyuma y'imyaka 2 nibwo twaguze izi pariseri zubatse mu rusengero rwa Rurembo. Ubwo tumaze kugura ibibanza nanone twarongeye twegeranya imbaraga. Muri 2016 nibwo inyubako yatangiye. 2016 kugeza uyu munsi 2023 hari hashize imyaka 10 twubaka urusengero. Mu by'ukuri iyi nteko ya Rurembo ko bigaragara mu rusengero rugezweho, nubwo hakiri imirimo myinshi muri uru rusengero, ese kapasite yo kwakira abantu bangana iki? Ngira ngo wabibonye, izi tukaba dufite intebe zo muri plastique, izi zicarwaho n'umuntu umwe. Izi ntebe ubwazo zari intebe 1000. Bari dufite intebe z'imbaho zijyaho abantu 400. Wabibonye yuko abantu bose bari bicaye ndetse hari indi myanya yari isigaye. Bivuze ngo uru rusengero rufite kapasite yo kwakira abizera 1000. Mu by'ukuri iyi nteko ya Rurembo yabyawe n'ubundi naryo muri bibiri. Ese inteko ya Rurembo itangiranye n'inzira bangana bangahe? Ngira ngo tutarajya ku bizera nubwo tukiri mu nyubako, ariko reka mubwire agaciro k'inyubako kugeza uyu munsi aho tuyisengeyemo bwa mbere tugiye gutangira kuyisengera tuyitaha. Iyi nyubako itwaye akayabo ka miliyoni 204,275. Tukaba rero dutangiranye n'abizera b'iyi nteko bagera kuri 200. Wow, nk'uko mubibona iyi nyubako ni inyubako nziza. Turaza kubatambagiza murebe ibice bigize. Ni inyubako uko bigaragara niyuzura izaba ari nziza. Ni nziza cyane, ni inyubako irimo byose. Iyi nyubako ifite urusengero rw'abakuze, urusengero twakwita urusengero rwa rusange, ariko kandi ifite urusengero rw'abana bagingutse. Uraza kurubona ruri iburyo bw'urusengero. Ifite kandi urusengero rw'abana b'incuke, narwo ruri kuri iriya sayidi y'amashuri ya Lapolise. Ifite za ofisi, rufite za ofisi mu rusengero, rufite ubwiherero mu rusengero kuko bisanzwe, rukagira n'ibyumba bita ngo ni ibyumba bya diakona byo kubikamo ibikoresho by'urusengero. N'urusengero rugari rufite uruganiriro. Igihe twaba dufite amavuna twateganije ibyicaro by'uruganiriro umubwiriza ashobora kwakiramo abamusuye, ariko hakanabamo n'icyumba cy'uburyamo bw'uwo mubwiriza. Ni ukuvuga ngo umubwiriza uzaba ukora amavuna aha ngaha ntabwo azataha hirya y'urusengero, ahubwo azigumira mu rusengero. Wow, murakoze cyane. Rero dusoza, gira ikintu ubwira abadukurikiye kuri TV yacu, unabarangira ahantu urusengero ruherereye, kuko hari uzatureba turutse mu bice bitandukanye utaza mu rusengero ruherereye. Barangira aho urusengero ruherereye kugira ngo nibaramuka bageze hano batazabona agasengero. Murakoze. Ikintu cya mbere mvuga, ndashimira umuntu wese wagize uruhare muri uyu murimo. Hari abizera ba Mugangari, hari intara ya Gisenyi muri rusange,
hari umuterankunga wacu uba muri Amerika abyumve, turamushimiye. Turashimira mwene data Rubare, turashimira umuntu wese, turamutse tubuze amazina hari ayo twakwibagirwa n'ayo twakwibuka, ariko dushimiye buri wese wagize uruhare muri iki gikorwa aho kigeze aha ngaha. Hanyuma rero turanga aho urusengero ruherereye, umuntu aturutse mu mujyi wa Gisenyi akazamuka kuri stade agera mu santere ya Buhuru. Mu santere ya Buhuru hari umuhanda ugeze muri rompwe, hari umuhanda ukata ibumoso, uwo muhanda uwutambikamo ujya kugera kuri duwane. Hari umudugudu w'icyitegererezo, ugihinguka aho ngaho ubona urusengero runini cyane rurerure rw'amabati y'ubururu, ngurwo urusengero rwa Rurembo. Uturutse mu mudugudu wa Mbugangari ukazamukana ku isoko, urazamuka ukagera aho bita ku karubine ka Sejemu. Nanone iyo ugeze kuri ako karubine ka Sejemu uzamuka gatoya, adrese ni ya yindi, ni urusengero rurerure runini cyane rw'amabati y'ubururu, uzaba ugeze ku nteko y'urusengero rwa Rurembo. Bwana Gasirimu yari umuyobozi w'itorero w'inteko ya Rurembo, turabashimiye. Murakoze cyane. Ngira ngo ikosore gatoya, nari umuyobozi mu itorero rya Mbugangari, uyu munsi ni umuyobozi mu itorero mu nteko ya Rurembo. Nishimiye kubana namwe Fefe, kandi uyu mwanya muduhaye, Imana ibahumurije. Murakoze cyane, Imana. Ese akabazo ka nyuma, bizita itorero ryari? Tubikomeza kuvuga inteko, bizita itorero ryari? Uyu munsi yiswe inteko kuko aribwo dutangiye kuhasengera. Ubwo umunsi tuzahangirwa tugataha urusengero rukezwa, uwo munsi rizaba noneho riba itorero itakiri inteko. Ubwo rero iyi mirimo ubona isigaye kugira ngo yuzure, tugiye gushyiramo imbaraga ku buryo mu mwaka umwe tuzaba duhangiwe tutakiri inteko, ahubwo turi itorero. Murakoze cyane, Imana ibahumurije. Murakoze cyane Fefe, namwe umugisha tuwusangiye. Amen. Murakoze cyane.